Clapton karibu kunyarwanda.com. Merci beaucoup. Wadusuye watuzaniye iki? Mbazaniye inkuru nziza, inkuru mugomba kubwira abanyarwanda bose. Maze igihe muri industry ya comedy bambwiye Clapton indirimbo zawe turazikunda, filime zawe turazikunda, manyanga turayikunda, ibintu byinshi bakamwe ngo turayikora, ntumbazaniye concert. Life is funny Christian comedy. Igitaramo cya Gikristo cy'urwenya kizaba tariki 9 z'ukwezi kwa 12/2018 kizabera muri Serena Hotel. Kiba kirimo ibyamamare mu rwenya, harimo niyitegeka Gracie, ndimo ndabivuga nk'uri mukomeza, harimo niyitegeka Gracie Jasajasa kuva muri Congo, Babu kuva muri Comedy Night, Michael kuva muri Comedy Night, Serge Yamuremye ni uzaturirimbira, n'abandi benshi. Mwese rero ntimuzabure rwose muri iki gitaramo, n'abandi ba comedie bakizamuka bafite impano bya danje. Ebana isho nanjye ubwanjye hari igihe nyirota nk'enjoyinga ndi mu nzozi. Sinzi aho ndi buhere nkubaza ibibazo, ariko ikibazo cya mbere wenda reka nkubaze ngo kwinjira amafaranga nangahe? Utubwiye ko kizabera Serena, hanyuma kizatangira sangahe? Iki gitaramo rero kwinjira bizaba ari 5,000 mu myanya isanzwe, ndetse n'10,000 mu myanya y'icyubahiro. Harya warumbajije? Hanyuma kwinjira ni sangahe? Ikindi uradufasha utubwire uburyo mwahuje comedy na n'ibintu bya Gikristo. Iki gitaramo rero imiryango izaba ifunguye guhera isaa 11. Hanyuma ni gute mwahuje comedy n'ibintu bya Gikristo? Kuki mwabihuje? Ukuntu twabihuje rero, kuvuga ngo ngiye usanga nkunda gukora urwenya rufite aho ruhuriye na urwenya rwa Gikristo rwigisha abantu uburyo buri fana bazi indirimbo zafata telefone, ama stand up comedy njya nkura muzaye mwumva content bari Christian comedy. Nibwo bwa mbere mu Rwanda hagiye kuba igitaramo cy'urwenya rwa Gikristo. Ibi bintu ni ibintu nari nategereje kuzakora naramaze gukura mu buryo bwagutse, narashatse umugore ndi umugabo, nanakuze nanone no muri industry ya comedy, mfite izina, hari izina mfite, ariko nari kubikora kera, ariko ubungubu nibwo numva niwo mwanya nyawo wo kubikora. So ni igitaramo rero kirimo urwenya, kirimo na content yo kuvuga kuri Christian jokes zizaba zisetsa abantu, ariko zifite aho zihuriye n'ubuzima bw'abakristu cyangwa se indangagaciro za Gikristu. Ni konseri izaba ari iy'amateka, konseri izaba ari unique utigeze ubona, izaba ari nziza. Rero impamvu nayitekerejeho nuko n'ubusanzwe n'icyo gisata cya comedy nkoreramo, buze ko ari bizaba birimo comedy ariko harimo n'ubuzima bwa Gikristo. Ntago muzaba muri kwibasira ubuzima bwa Gikristo cyangwa abakristo, cyangwa n'ukubasetsa mu buryo bwa bw'ibyo bakora cyangwa mu murimo w'Imana? Icyo kibazo si wowe ukite ukibibazaho cyane, ari na audience itabisobanukiwe cyangwa se n'abakomediye ubwabo batazi Christian comedy cyaricyo. Christian comedy ni comedy zigamije gusetsa abantu kugira ngo abakristo bakunde urwenya, ntibajye kurushakira mu tubari cyangwa ahandi hantu. Ni ukuvuga ngo hari igihe tujya mu bitaramo bakavuga blague zidahuje n'indangagaciro y'abakristo, tuvuge ni blague ivuga ku bintu byo gutukana, gusebya abapasiteri, n'ibindi ushobora gutwara nk'umwana muri konseri ukumva baravuze ngo umuntu utari munsi y'imyaka 18 bamufate mu matwi bavuge blague, bijya bibaho. Nuvuga ngo iyo konseri yanjye niyo irimo ayo bita clean jokes, jokes zibazi umwana ashobora kumva, umupapa ashobora kumva, umuntu wese ashobora kumva, kandi zifite na message zirimo gutanga. Rero ikintu navuga ni ukuvuga ngo namba mari mungenge ni comedy isanzwe, ariko ni comedy mu buryo busobanutse neza, ntago
nago ari comedy yo posing a Christianity ni comedy ahubwo ivuga kugeza bw'Imana n'uburyo Imana ikomeye abapasteri bakomeye tubakoraho jokes church tuyikora jokes ariko uburyo tubikora mu ntangaro y'ubwo gusenyana cyangwa bazacunge comedy nje nkora ubona ama challenge bakora ku bapasteri n'ibiki byose impamvu batabona nge mbikora kandi nabikora bigasetsa abantu nuko mfite ya line ngenderaho nyine igamije kwigisha abantu iyo bari gutegura ibitaramo usanga baba bakora ama repetition bakitoza imyiteguro imeze nabi cyane namwe ibintu bya jokes mukora repetition murabyitoza cyangwa ni ibintu biza automatically as you want ideas nize ideas utekereza ku giti cyawe ariko iyo tugiye gukora concert dukora rehearsals no kuvuga ngo wowe ugerageza blague yawe ku bandi bantu ukumve ibasekeje ukamenya ama punchline ukamenyana nabwo bakora ukora repetition ukamenya amagambo uzakoresha igisetsa abantu kurusha abandi ibiki byose ntanje kwanza ukuntu mpimba jokes benshi bakunda kubimbaza ngo bitekereza gute no ngiye ntago njya ntekereza ngo mvuge ngiye kwandika black ahubwo ngiye iyo turimo kuganira nka gusetsa ndevelopa cyakintu ya ID gusekeje nda develop ubu nawe nagukora ko comedy bitewe n'ibyo twaganiriye rero rehearsals zazikeneye tuzakora rehearsals cyane cyane ko nzanakora performance iri musical muziko njye nkora indirimbo zisekeje ari n'inshyashya yitwa imiyaga mu minsi iri imbere ndaza kuyibahereza isekeje kurusha fata telefone nazayihangana nazagu uvuga ngo nzakora performance live performance mbyine ndirimbe nindangiza nkore n'urwenya none rw'umwimerere so Clapton muzabona hariya muzamugwa ati Clapton nagaruye ngo twe tuzi kabisa uzi gukubita break ubundi mu nditoza kubyina mu yewe naravunaguritse ejo bundi ndimo kwitoza sigeye nitoreza imbere ya Sheri ufasha gatoka kundirimba imiyaga akantu gatoka atatuma indirimba itimenye imenywa cyane ariko byibuze ukaturimbira ngo akantu gato twumva bimwe mu bizaba birimo mutuno dusekeje ariko rurayunguruye urukundo rw'Imana urumwe witonze nta bivuzo birimo ayiwe nta bivuzo birimo hanyuma abandi bakomediye twiteze kuzabonamo hariya hari wavuze Michael Babu Jasa Nitegeka Garcia Kuki ari we wahisemo kuzana bo hanze? Jasa ni umukomediye ukunzwe cyane mu Rwanda uba muri Congo. Nifuje gutumira umukomediye ufite ahahuriye na content yanjye. Kuko Jasa bamwita Bishop Jasa nawe afite inzenya zijyanye na Christian. Kandi ni umustari. Rero niyo cast niyo muntu ufitinga muri show yanjye neza hanyuma abantu babwiye byinshi ku byo bashobora kuzabona mu gitaramo cyawe bidasanzwe turagira ngo usoze n'abantu babwira icyo wumva utigeze uvuga ari nacyo kirenze cyane kuruta ibindi bashobora kwitega kuzasanga hariya ikintu rero ntigeze mvuga nuko bitegure kuzabona ngiye na madamu muri show ari ikintu tuzakora tutavuze hano nonanga hanyuma urakoze cyane Clapton wakoze kutuzanira inkuru nziza koko murakoze cyane namwe abakunzi banjye nukuri muze mudushyigikire twakoze ibintu byinshi kugira ngo mwishime bimwe tubikora nta mafaranga dufite ibindi tugenda n'amaguru kugira ngo tubashimishe uyu niwo mwanya rero nabwira ngo muze mudushyigikire kugira ngo ibikorwa byacu cyangwa se ibihangano byacu bitugirire akamaro iyo uje hariya muri konseri ubu nteye inkunga ubu mpaye amaboko yawe unyeretse ku nkunda nanjye nkakomeza nshyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo noneho iyi konsa